bazatozwa neza bazatozwa mu buryo butandukanye mu biganiro mu mikorogiro mu gutarama no guhiga mu karasisi karasisi bivuga kudasobanya ntibasobanye ku murongo ariko ntibasobanye no mu kubaka igihugu ntibasobanye no kubaka ubumwe bw'abanyarwanda ntibasobanye no mu kubaka iterambere ry'igihugu dushimire twese rero leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yashyizweho na RPF Inkotanyi iyo yafashe umugambi uhamye wo gutoza abanyarwanda bose imico myiza by'umwihariko gutoza abana b'u Rwanda urubyiruko kurutoza imico myiza kugira ngo ruzubake igihugu aho kurusenya mufashe dushimire leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yohereje na nyakubahwa perezida Paul Kagame igihugu cyacu igice kinini cy'abagituye cy'abanyarwanda ni urubyiruko bityo rero urubyiruko rw'imbaraga n'amaboko y'igihugu cyacu mugomba kugira uruhare mu iterambere ry'icyo gihugu no guharanira kugaragaza isura nyakuri y'u Rwanda aho muba muri bose haba mu mahanga mwiga ndetse n'aho mutuye rubyiruko ntore z'u Rwanda ntimukwiye gutegereza ejo hazaza kuko uyu ni umwanya w'ibikorwa buri wese mucyo ashoboye akuzanya n'abandi kwiga kugira ngo igihugu cyacu kigere ku ntego n'icyerekezo makumyabiri twihaye ndetse tuzanagira icyerekezo 2025 twatangiye gutekerezaho ndabashimiye rero kandi ntangaje ku mugaragaro ko itorero Indangamirwa icyiciro cya 9 ritangijwe uyu munsi.